Ejo undi hakozwe title yavugaga ku baraperi bavugwaho kuba aribo bayoboye trap yo mu Rwanda. Uwagaragaye muri iyo liste sinzi niba wenda barabibonye ariko hip hop yacu liste yakoze ndakeka nawe rumwe mu bantu icumi bagaragaye kuvugwa ngo King of Trap. Na kano kanyu rongeye uti King of Trap. Ubundi Bex abantu usobanurira abantu ubundi trap wowe watangiye kuyikora ryari kugira ngo abantu bamanze banumva ko udizavinga nenge. Yeah man, mvuga ngo trap njye natangiye kuyikora bwa mbere. Njya kuri micro. Bwa mbere ujya kuri micro. 2010 na kangahe na gatatu. Ariko icyo gihe noneho trap hari uburyo zakorwaga mu zindi ndimi tu. Ndakeka ko ndi mu bantu ba mbere bashobora kuba barazimye trap mu Kinyarwanda. Yeah, man. Now go, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.